ga nari noroye ibikwavu byinshi buri weekend nkataha nagenda nkagurishaho nkaza ndi bosi nkamujyana muri kantine n'abatubonye bose bakadutinya kuko babonaga uburyo ahora muri kantine bakabona ubwo bushobozi batabasha bo kumujyana ubwo baremera nyine baramunyegurira ubwo ni urugendo rwo muri secondaire ugeze mu kabiri ukundanye n'umukobwa wa mbere usanze ari ikirye Yes, twongeye kuba ikaze kuri rwaga kucura Live TV rero muri iki gitondo turi kumwe n'umugabo ngira ngo muramubona imbere yacu hano ni umugabo wanyuze mu buzima bugoye bukomeye kandi hari n'undi wari we wese ushobora kuba dukurikiye muri aka kanya ashobora kuba yaranyuze mu buzima busa n'ubwo uyu mugabo agiye kuduha ubuhamya rero bw'ukuntu byagenze agiye kutubwira ibintu byinshi bitandukanye ariko mbere y'uko twinjira aho ngaho dukurikiye muri aka kanya hari ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe hari like isa nk'igikumwe hari comment n'ukuri injira muri comment ushyiremo comment ukore subscribe niba utarayikora ushyireho like murabizi ko ibiganiro tubategurira bya buri munsi ni ibiganiro byubaka ni ibiganiro bitwigisha ni ibiganiro bituma dususuruka nkuko mubizi rwaga kucura Live TV iri hano ku bwanyu so rero kadutangire tumuha ikaze ngira ngo ndabona sa n'umuntu ubabaye ariko mu by'ukuri nimwumva ubuzima yanyuzemo namwe muraza kubabarana nawe reka tangira twibwira tuguhaye ikaze kuri rwaga kucura Live TV murakoze abaye bake nkaba ndi umupapa w'umwana umwe nkaba ntuye muri Kigali abayo laki tuguhaye ikaze mu by'ukuri twumvise ubuzima wanyuzemo watubwiye watunyureyemo muri macyo ubuhamya bwawe twumva ni ibintu bibabaje dukwiye gusangiza abanyarwanda nabo bakabimenya ndetse bakumva n'uburyo babinyuzemo burya kujya mu bibazo ni kimwe ariko no kubivamo ni ikindi no kubasha kubyihanganira so rero ndagira ngo tudatinze hari ibyo twigeze kumva ngo watewe indobo n'abakobwa 15 mbere yo kugera ku rwo rwego rwo kuba umupapa ibyo mwumvise niko bimeze wagira ngo nta mpano mfite ahari yo gukundana niko nabivuga kuko umukobwa gukunda wasangaga bafite bari nk'ikintu bagamije abenshi ubwo buryo bambonagamo nk'umuntu ufite amafaranga ko mu by'ukuri amafaranga yari ntayo tutaragera aho reka tuhere ku mukobwa wa mbere muri primaire ngira ngo sinza abakobwa akunda uko bangana wigeze kubitubwira nabyo mu buhamya maze gukura uri hafi gushaka ko wigeze gukuna n'umukobwa hari n'uwo wigeze gukura mu kabaraza guhinduka igini ibyo byose nubwo ari ibintu burya ngo hari ibintu biba bibabaje ariko binasekeje ndagira ngo uhere hasi utubwire umukobwa wa mbere wakundanye na wundi wakundanye n'umukobwa bwa mbere ryari ufite imyaka ingahe natangiye gukundana umukobwa wa mbere twakundanye mfite imyaka 8 nigaga mu wa gatatu primaire ariko urabona urukundo rwo muri primaire biba ari ukwishimisha nta kuvuga ngo hari ikindi ruba rugamije ahubwo iyo umuntu ageze muri secondaire burani bwa kenge kaba gatangiye kuza ariko muri secondaire bwana abakobwa baho baba bamenye ubwenge na wagukunda hari icyagamije ubwo rero iyo atakibonye aragenda ibyo bintu rero secondaire narayirangije taragira ndagira ngo uduhe ishusho y'ubuzima bwo muri primaire ese iyo abantu bakundana muri primaire urwo rukundo ruba rumeze gute cyane ko abenshi baba bataragira ubwenge uretse ko hari nabo wenda abana b'iyi minsi usanga afite imyaka 12 ubona ari mukuru cyane ko noneho abana b'iyi minsi basigaye bazi ibintu biruta iby'abantu bakuru bazi duko kubera n'amafilimi asigaye ari ariko kera nzi kugira ngo wenda ibintu by'amateleviziyo ibintu by'amafilimi dukurikije uko ungana ngira ngo byari bitaraza cyane ugereranyije n'ubu ngubu ndagira ngo uduhe ishusho yo muri primaire urwo rukundo rwo muri primaire umwana ufite imyaka 8 n'undi mukobwa ufite ni wenda nawe ni imyaka 8 kuko wenda mwari mu kigero kimwe ndagira ngo uduhe ishusho y'ubwo buzima bwa primaire noneho tuze no kugera secondaire primaire wakundanye n'umukobwa umwe muri primaire urebye buri mwaka uko nayigagamo kuva nakundanye nakubwiye ko nakundanye ndi muri mu wa gatatu primaire mu wa gatatu primaire nari mpafite sheri mu wa kane primaire mpafite sheri mu wa gatanu primaire mpafite sheri mu wa gataratu primaire mpafite sheri
kandi umushero utandukanye nundi. Ewe nibyo umushero utandukanye nundi. Ariko abasheri bo mu iyo primaire ntabwo ari nk'ibi ngibi usanga niko nabyita. Ariko sizari zando bo nk'izubu ngubu. Nibyo nakubwiraga abana bo muri primaire ntabwo ari nk'ubu ngubu. Abo ngubu barakurikirana izo social media, barareba amafilime ku smartphone y'ababyeyi babo. Urabona ko baba bafite ubwenge. Ariko icyo gihe cyo nta bwenge urebye ntabwo bari batyaye nk'ubu ngubu. Ni hahandi wanamwandikiraga urufata urupapuro wamwandikira akirukanka narushyira mwarimu. Mwarimu rero yarubona urumva ko ibibazo byahitaga bivuka, ku buryo byasabaga ko ushobora no guhindura ikigo cyangwa se wajya uhura n'umwarimu ukajya kwihisha. Iyo senariyo ntabwo rero byabayeho wenyine, cyane ko nanjye kera nigeze kwandikira umwana w'umukobwa arangije arandega, yandeze kuri mwarimu barampondagura. Undi umwe nigeze gukundana nawe namubwiye ko mukunda atahari ajya kundega ku babyeyi. Ubwo rero urano muri primaire habamo ikintu nakita nk'ikigari cyangwa gakungu. Abandi bakakubwira bati impamvu yirukankanya ajya kuruha mwarimu ntabwo inshingano z'urukundo uba wazujuje. Gishaka utuntu muzanira urano muri primaire nta mafaranga tuba dufite. Twanyuraga nko kubita iby'amapera, ukagenda ugacapera ugakubita mu mufuka, nko mu gihe cya pose ukaza kakamupfunda. Niko kwari ugusasira urukundo kwa kera. Ukibukije ubuzima bwa kica. Umva, tutarajya kure, abantu mudukurikiye muri aka kanya, ubuzima nta muntu utarabunyuzemo. Ndagira ngo wandike muri comment nawe akantu impano waba warahaye umusheri wawe mukiri muri primaire, utubwire siyo mpano yari imeze. Itagenda byibuka iyo umwana wamuhaga bombo mukigana primaire ufite akabombo kawamuha akabombo yarishimaga cyane, ndetse urukundo ukabona rurakomeye, wowe ipera rwose ryagukoreraga umuti. Buriya ikintu natereteshaga navuga nkiga nko muri primaire, nakundaga guteretesha amapera, nkateretesha ibisheke, igisheke cyane cyane buracyankora umuntu. Rimwe na rimwe nigize kukizana ari umukobwa dutereta turi babiri, turi abahungu babiri, muhaye igisheke undi twasaga naho tumuhanganiyeho. Abibonye ararakaye, abona umukobwa ari kwita kuri njye wamuhaye igisheke. Ubwo biba ngombwa ko anyiyenzaho, nyine yari yababaye yarakaye pe, anyiyengejeho turarwana. Icyo gihe ishuri ryose ryaje kudukiranura biranga. Icyo gihe nanahavunikiye n'urutoki n'ubunjyana rwibo, urwara rwavuyemo yantuye kuri pipitire, urwara ruvamo. Intambara y'urukundo. Yari intambara y'urukundo, ariko njye ibyo ntabyo nari nzi, tunumvaga ko ari ibisanzwe. Urangiye kuva natangira gukundana ibintu byo gufuha ntabwo nigeze mbijyamo. Nge numvaga ko kuba yamvugisha neza no kwicarana nawe numvaga ari ibintu bishimishije. Kuba yanyicara iruhande namwicara iruhande nahaguruke. Buriya muri primaire bijya bibaho, hari ukuntu wicaraga iruhande rw'umukobwa agahita yihagurukira ukumva urasebye. Kuba rero naramuhaga nk'utwo tuntu kwari ukugira ngo anyiyumvemo. Uwo muhungu rero wampohoteye we ntabwo ariko yabibonaga. N'ubuzima abantu benshi baba baranyuzemo. Urumva iyo ngo intambara y'urukundo yamuvunye urutoki. Kompetisiyo yatangiye kera, icyo gihe byari bikiryoshye, ukunda wenda bikanyuzemo bikanga. Ariko byari iki? Ni gute wakundanaga n'umukobwa buri mwaka uhindura byateguwe n'iki? Mbo, buriya hari ukuntu ubona nk'umuntu muba mudahuje igitsina, iyo uri normali mbese no kuba kuri iruhande uba wumva ubyishimiye, ntabwo biba ari ubuhehesi. Nkanjye wenda nk'ibintu by'ubusambanyi ntabwo nari ntaranabikora by the way, ariko kuba yanyicara iruhande byabaga binshimishije. Cyangwa se nka kwa kundi mu gihe uba utabashije kuba hari ngo ufate note waza ugasanga yazigufatiye, nibyo nishimisha kuba nasoma umukono wanditswe n'umukobwa. Nibyo ngibyo nabaga ngamije.
ubwo bwari ubuzima bwa primaire ariko mu byo batubwiye nta hantu mwarimu aba yarigeza gukubita kuzira gutereta cyangwa se uzira kukundana n'umukobwa runaka iyo kesi muri primaire iyo yasaga nikomeye yo kuwandikira umukobwa urupapuro akarushyira mwarimu ho yagutumaga ababyeyi nk'ababyeyi rero kubona uru mwana wo muri primaire ufite imyaka 13 ngo bagutumye umubyeyi ko wandikiye ibaruwa umukobwa byabaga bisebetse ahubwo bura nahitaga mpindura ikindi kigo nkava kuri primaire imwe nkajya kuyindi kuri ikiza cya primaire iyo uhinduye ikigo nta bintu byinshi bakubaza tugenda ukicara muri karase nk'ibisanzwe nicyo kintu cyamfashaga Cyera byari bikinoroshye cyane kusanga amapirimeri menshi yegeranye ukaba nubundi ari muri karitsi imwe so rero ubwo bwari ubuzima bwo muri primaire none ugeze muri secondaire utangiye kugira ubwenge utangiye kumenya kwiyitaho cyane ko muri primaire ubusanga umuntu yambara kaki cy'umweru cyose ataramenya no kwimesa urumva secondaire umaze kumenya kwambara urukweto rwiza ipantaro nziza ishati nziza mbese utangiye gusirimuka utangiye kumenya ubwenge akayifomu kawe gateye ipasi kameze neza agapantaro keza ariko urukundo rwo muri secondaire rwahagaze rute cyane ko ariho ubuzima bwatangiye kujya umuntu amenya ubwenge agakunda agatandukana burya bibabaza ubuzima bwa secondaire bwahagaze ngo ubuzima bwa secondaire nageze mu wa mbere secondaire ho nari mfite ubwoba urabona bigeze ku kigo kiriho abanyeshuri benshi icyo kigo ndibuka cyagaho abanyeshuri 950 urumva ko hari hateye ubwoba nayo ntarafatisha newe neza ngo mvuge se umuntu aho yahagarara ari gutereta iyo ngubwo rero byarantonze ndihangana ndangiza umwaka umwe ngeze deziye mu secondaire urebye byari bikaze cyane wabonaga abaseni ukabebera no kuba wavugisha umukobwa ukamuvugisha wirukanka ahantu nongeye gusa naho nshize makoba nashize ubwo bamaze kuhamara umwaka ninjiye mu wa kabiri nagize amahirwe mbona umukobwa w'umurokarasa twari twaratsindiye rimwe ariko baramujyanye ku bigo bitandukanye arokarasiriza ku kigo narindiho icyo kigo ubwo rero niwe twahise dukundana ariko yaje nawe asa n'uwahinduye ubwenge ikintu cya mbere yaragambiriye byabaga ari amafaranga yari umukuzi mu wa kabiri secondaire wagira ngo arayirangije kandi aribwo agitangira uwa kabiri mbo urebye nge buranize tunamujyanagayo tu njyewe natangiye gushaka amafaranga nkiri umwana muto cyane nakoraga ibintu by'ubworozi dore ko iyo secondaire yabaga iri hafi yo mu rugo buri weekend naratahaga nayinoroye ibikwavu byinshi buri weekend nkataha nkagenda nkagurishaho nkaza ndi bosi nkamujyana muri kantine n'abatubonye bose bakadutinya kuko babonaga uburyo ahora muri kantine bakabona ubwo bushobozi batabasha bo kumujyana ubwo baremera nyine baramunyegurira ubwo ni urugendo rwo muri secondaire ugeze mu wa kabiri ukundanye n'umukobwa wa mbere usanze ari ikirye usanze ari umukuzi w'amenyo kwa kundi dukunze kubivuga ariko hari ubuzima baje kwinjiramo bo kubabara iki gute babaye gukunda mbo urabona nk'umuntu iyo wamutanzeho ibintu nk'ibyo ngibyo amatungo uba waroroye ukabona amushiriyeho ejo ukamusanga mu isantere ari kumwe n'undi birababaza biriya bintu bihita bikwica mu mutwe rimwe na rimwe wamubwira ukabona atakwitayeho ugatekereza n'amafaranga yawe wamutakajeho ibyo bintu nibyo byambabaje cyane ndagira ngo utubwire nk'umunsi wa mbere yakubabaje ni ikihe kintu yagukoreye cyari ko urubyiruko rw'iyi minsi rukagira mu rukundo ugasanga shock diki ugasanga bamwe bibaviriyemo no kwiyahura ese ikintu cyaba yaragukoreye bwa mbere ukumva kiragushegesha umutima ukumva mbese birakurenze ni nk'iki ikintu cya mbere yankoreye nkumva kirambabaje batanze sorute burahara muri secondaire ababashije kuyigeramo barabizi hari ukuntu batanga sorute nko muri weekend ari nko ku cyumweru we yarambwiye ngo agiye gusura ababyeyi ngiye mu gasantere
ninyabije ahantu mu kabari musangamo nsanga yicaranyemo n'undi musore uwo musore ikintu cyambabaje nta nubwo yari umunyeshuri cyari kirara cyo mu isantere ibyo bintu rero byarambabaje cyane bicaye ahantu mu nko mu gahege n'ukuntu mu kandi kumba ka kabiri ibyo bintu rero nibyo byambabaje ku buryo na n'ubu ngubu mbyibuka nkumva mu mutwe birano ariko icyo gihe ndumva ari wowe ahubwo wabaye intandaro yo kuba warekana nawe kuko kuba wasangana umuntu yicaranye n'ahantu runaka utamumenye utageze ndumva ariko nshaka kumenya utangira ubwa mbere guterwa indobo utangira kuba shock mu rukundo ndabyumva byahereye aho burya gukundana n'umuntu ugasanga nta arakubeshya atangiye kuguca inyuma cyangwa bikunda hari ibyo ashobora kuba yabuze hari ukuba afite kutanyurwa nuko abiri n'ubuzima arimo ese nkawe ubundi wabonye igishobora kuba cyaramuteye kuba yakura ibyo ngibyo ari iki mbo urebye ikintu cyabimuteye navuga ngo wenda ni nk'ingeso yari yifitiye kuko urabona muri secondaire umuntu aba atarakenera bezuwe nyinshi hari ikintu kiba gikenewe buriya ni amakayi amavuta amasabune ibiki byose buriya wegereshere iwawe ukamubwira ati amavuta yanshiranye isabune yanshiranye akabasha kubikemura buriya ibindi biba bikomeye biba ari iby'ababyeyi ndumva nta mpamvu yo kugira ahandi hantu bishakira deja uretse yuko nubwo yari yagiye aho mu isantere nta n'ikintu gifatika cyangwa kigaragara ko yari akeneye mu buzima yari agiye kureba urabona nkose kunywa yari ari kunywa kandi kunywa n'ejo biba bikenewe kunywa ntibikenerwa mu ishuri deja naho wanywa amazi nta n'icyo waba ibyo bintu rero ndumva ari nk'ingeso yari yifite ngo nari nahubutse nyine nari namwibeshyeho aho ni mu wa kabiri secondaire tukiri muri primaire watubwiye ko wakundanye n'umukobwa guhera mu wa gatatu primaire ugeza mu wa urangiza wa gatandatu ufite abakobwa batandukanye sibyo winjiye secondaire urakundanye ariko dutangira twabwiye abantu ko waje gukundana n'abakobwa 15 hafi bose murangizanya nabi bagutera indobo bashoke mu rukundo ese tugikomeje ngaho ahangije mu wa kabiri ufite umushinga akomezanyije cyangwa mbo ntabwo ariwe twakomezanyije urabona muri secondaire igeze muri tronc commun biba ngombwa kujya ku kindi kigo nawe akajya ku kindi ibyo rero kumubona biba bigoye bisaba yuko nanone uhashaka indi nshuti ikuba hafi nuko byagenze uhita ushaka umuhoza nahise nshaka undi tu wo twatangiranye mu wa kane turakundana nawe ibibazo biza kuvuka nawe mbese urebye ntaho yari atandukaniye n'uriya wo mu wa kabiri ibibazo bivutse ndamureka senkiyemane mfata undi cyakoze we nanjye ubwanjye nubwo nawe yabihuyemo ariko nanjye numvaga ntamwishimiye ubwo rero siziyemuho noneho sasa maze gukura maze kumenya ubwenge aho rero tutarahagera winjiye muri CZM ariko tutarageraho mu by'ukuri abantu mudukurikiye mwakora subscribe mugakora share like ndetse mugashyira igitekerezo aho munsi niba ubuzima warabunyuzemo niba hari ibintu binyuzemo bimeze nk'ibyo uyu mugabo shyiraho igitekerezo cyawe tubwire uti nanjye hari umukobwa twigeze gukundana ankorera ibintu nk'ibi ankorera ibijya gusa n'ibi ibintu bimeze gutya na gutya ndagira ngo niba udukurikiye usigeho comment yawe utubwire aho munsi so rero tubasaba n'abantu mwifuza kwamamaza ibikorwa byanyu ushobora kuba ufite business runaka ushobora kuba ucuruza ibintu runaka watugana ni 0789 9 3 5 kwamamaza tukugeza ibikorwa byawe benshi badukurikira baba bari hanze ndetse no mu Rwanda so rero tugikomeza tugiye kwinjira mu rukundo rwo muri secondaire muri gatandatu ari gusoza afite ubwenge kera twabitaga aba finaliste umuntu uri gusoza yabaga yitwa umufinaliste yabaga akomeye cyane kubesa hirigeza kera imitaraboneka myinshi murageze agasizi mu segonde yabaga ari umufite package yambaye yabaga ari umuntu ukomeye ku buryo yarangiza agahita abona akazi babaga bategereje nkuko abize bakoresha ese mu bwo buzima umuntu gusohoka hanze wita urukundo byagaragaza bite ese mwarakomeye
mwarangije mwaratandukanye byagenze gute bo urabona ibintu twigaga kera segisiyo nayo nakurikiye yari siyanse zimena ubu nsigaye numva babyita ngo ni hege urabona umukobwa ugeze seziye mu secondaire asoka asoka ari inkumi nageze hanze rero ubuzima burangora cyane ubuzima bungo urabona kujya gufonda ibyo nari mfite byose byari byarashize mbikoresha nkiga muri iyo myaka njya gufonda ubuzima hanze nabona umukobwa we hanze haba hasa n'ahantu hari abantu benshi bamutegereje ubwo ngubwo tukiga gahunda kwari ukubana nta mbese n'ikigo cyose cyari kibizi ko ari umugore wanjye ariko twageze hanze birahinduka nyuma y'umwaka umwe yaje gukundana n'undi kandi bakundana yambwiraga ko ari njyewe ko nta wundi ariko nubwo yabimbwiraga narabikekaga ko ashobora kuba yaba afite undi ikintu cyantangaje yanyandikiye kuri WhatsApp ambwira ko afite ubukwe umwaka mu mwaka mu mwaka nawe utararangira ibyo bintu rero nanjye ubwo aho ndi ngo nayo ndimo gushakisha ngo muzane mushyire mu mago ariko byaje kurangira nyina ntumiye abantu mwaterese bakarongora mukomeze mwihangane niba udukurikiye shyira comment aho hasi tubwire ko nawe wigeze gutereta bakarongora ari ibintu dukunda kwita utereta bakarongora ukaba wizeye ngo ufite umukunzi wizeye ngo ufite inshuti nyamara nayo ifite inshuti bikazarangira uhawe invitation bamwe kuko hari n'igihe batazibona ahubwo mukazahura umukobwa ubona afite ikibyemeza yarabaye depute cyangwa se atwite ibyo bikunze kubaho cyane n'ubuzima tubamo bwa buri munsi yaragezanyije n'umukobwa bigana bakundana barasezeranyije no kubana ariko mu by'ukuri biza kurangira nyuma abonye invitation ese nkawe ukurikiye muri aka kanya uguye mu ishoke waba umukobwa ngo umuhungu ukabona umuntu mwakundanaga nyuma y'igihe runaka kohereza invitation y'ubukwe wabyifata mute wabigenza ute ese ukibona ubwo butumire bukwereka ko umukobwa agiye gukora umukobwa mwakundanye ubyakiriye barabutashya ukuntu nabyakiriye byarambabaje nta ubukwe nta nubwo nigeze mbutaha ubukwe bwagiye kuba nanjye nishakira tike nigira i Kigali ngo butambera no mu maso urabona yo abura abasore b'iki gihe cyangwa se n'inkumi buraya gusha iki inama nabagira buraya ntihakajya hagira ugira umushero umwe kugira umushero umwe birababaza cyane ujya ugira abasheri babiri ku buryo umwe nakubabaza ubona aho uhungira niyo nama nabagira ni ukubagarira yose kuko ntubuzirizera n'irizarumba wa mugani wa kera nanjye urebye byarangoye biranambabaza binyica mu mutwe kongera kubona undi byansabye igihe kinini icyo gihe cyose nari mpangayitse byamfashe nk'umwaka wose amezi 12 urabyumva icyo gihe cyose nari mbabaye mpangayitse narataye ibiro n'abandi bose abampamagara banseka ngo ese ngo wa mukobwa ngo niwe mwakoranye ubukwe abamubonaga icyo kintu nicyo cyambabaje cyane abo bita abashinyaguzi cyane ko hari n'igihe uba wakundanaga n'umuntu bakamutera inda ugasanga byitiriwe wowe bazi ko ariwe wayiteye kubera ko ariwe bazi ariwe mwagendanaga ariwe mwasohokanaga ahantu hose so rero ni ubuzima bugoye wanyuzemo ni inzira y'urukundo ariko mu by'ukuri nsaba abantu bakundana niba ukundanye n'umuntu winjiye mu cyo bita urukundo muha agaciro muha umwanya wumve ibyifuzo bye kandi wirinde kumubabaza kuko burya iyo ufashe umwanya ukiyangaje umwaka umwe imyaka ibiri ukundana n'umuntu bikarangira mutwaye ni igikomere burya kigora gukira ni igikomere kiba kigoye urabona ko n'uyu mugabo nawe yarahazahariye yagize shock urumva kumara umwaka wose utarongera kwizera urukundo utarongera kwinjira mu rukundo ntago ari ibintu biba byoroshye so rero ndagira ngo bantu mukundana mugerageze niba ukundanye n'umuntu umukunde bya nyabyo umwiharire wowe wenyine so rero ngira ngo waje kugira igihe cyo gushaka waje kugira igihe urabyara ubyara umwana iyo nzira y'urukundo noneho waje gutangira ukaza kugira n'aho uzaba mama w'abana bawe byari bimeze gute buriya gushaka amago
urahanine ni Imana imutanga gusa ubu ngubu ndatuje n'amasengesho yagiye abimfashamo uwo mfite tubanye neza mu rugo nta kibazo uretse ko nawe bwa mbere byabanje kugorana cyane ariko kubera Imana yaje kujya ku murongo buturatuje nta kibazo cyane ko nta nizibana zidakomanya amahembe buryo urukundo n'urwihangana urukundo n'urubabarira ngira ngo twagiye tubibona ababyeyi bacu uko twagiye dukura mu miryango ugasanga mu rugo ntiyabura mutubazo ariko mu by'ukuri bikarangira bigeze gute bitunganyiretse ku bungubu miryango yatandukanye imiryango yarasenyutse abantu ntibagihura abantu ni ibintu by'ibibazo biraho abana ntago bagira ni bibazo ngo babone aho bajya kubitura mugihe ugeze ibibazo ukabona no ubitura birakorohereza birakuruhura so rero ndagira ngo utubwire tugiye kwinjira mu gihe bita Saint Valentin umunsi w'abakundana uyu munsi n'umuntu ufite experience yo kuba yarakundanye n'abantu 15 byanga bikunda hari ikintu uzi byari bimeze gute bo Saint Valentin buriya ni ikimenyetso cy'urukundo nk'abantu bakundana cyane cyane urubyiruko cyangwa abasore n'inkumi bifuza kurushinga ufite umusheri wagakwiye kumwereka ikimenyetso cy'uko umuzirikana ugashaka akantu k'impano umuha uriya umuhanzi yararirimbye ngo nta rurabo rutoha rutuhiwe iyo mpano umuha rero niko kuhira urwo rurabyo kuri njye rero uretse ko icyo kigero nakirenzemo buriya iyo ugeze iyo ubyaye umaranye imyaka 3 hafi n'umugore hari igihe ibyo ngibyo ubutakibyibuka ariko nko ku bantu bifuza kubana rwose Saint Valentin ni nziza cyane ura nayo yatuma urukundo ruryo aho ratubeshye ngo warabyaye ngo nese urukundo rugira aho rugarukira urukundo bivuze ko urwaye rurashonga mbona ntago rushonga ariko buriya za nk'abantu babana bo baba babizi izake yazisa naho zigenda zigabanuka muba mwinjiye mu bintu bya business bizatunga urugo hariho n'igihe umudamu bitewe na business uba waramushingiye uwo munsi mutana wibuka ikintu muba mushyize imbere ni ugushaka ibintu bizatunga urugo bizatunga umuryango umwana akiga neza ibyo ngibyo bya Saint Valentin ibyo bintu si byo byabituma ingo zisenyuka kumva ko niba mwakundanaga mumaze kubyara mwinjiye muri business guha umwanya urukundo rwanyu mwagiranaga mukiri abasheri n'abashushu noneho birabuze umwanya wabyo irabuze ngo ntabwo ibyo ngibyo ari byo bituma ingo zisenyuka buriya urugo rusenyuka ukuntu mbibona ariko ni ku bwanjye buriya mba mbona ni nko mu hasi niho bipfira mu burere uko umuntu aba yararezwe burani ibyo bituma urugo rusenyuka ibindi byose navuga ko ari nkubeshya ibindi byose ni ibihuha ni ibinyoma so noneho ndagira ngo dusoza ugire icyo ubwira abantu bakundana ariko tutarasoza ubundi iyi nkubiri y'umunsi w'abakundana Saint Valentin busore inkumi ugasanga umuntu yahangayitse afite stress se sheri ndamuhikiye se sheri ndamusohokana hehe ubundi ibi bintu byagakwiye kubaho cyangwa umuntu yagakwiye kwiyakira akamenya urwego arimo ibi bintu byagakwiye kubaho urukundo ni ikimenyetso ushobora kutabimuha wenda yanagukundaga abandi babimuha agahita ahindura umutima akigira ku babimuhaye buriya n'urukundo narwo nurwo bavuga ngo urukundo si amafaranga ariko rugira icyo rufatiraho ibyo rero umusore nawe inkumi cyane cyane ndagira inama abasore rwose sheri wawe reba akantu umuha kuri uyu munsi wa Saint Valentin nagenda azagenda ariko nta kutageze ariko byibuze warwuhiye ngo nta rutoha rutuhiwe rero urwo ni ururabo ndetse ni urukundo ntabwo urukundo rwakomera rutuhiwe bavandimwe mukomeze mukundane mukomeze mukundane nk'uko Imana nayo yadukunze iryo ni ijambo ry'Imana so rero ngira ngo iyi ni rwaga ko Live TV murabizi ko ibiganiro byacu ngaruka duhora tubategurira ibyiza kandi tubifuriza ibyiza rero kuri uyu munsi ngira ngo mbabwire ngo cawu cawu mugire amahoro y'Imana
gusa dusoza tukubwira ngo kora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo tujye tubasha kumenya niba mudukurikira koko. Dushoboye kuba dukora ibiganiro ariko nyamara wenda nta bantu badukurikira, ariko iyo ushyizeho comment duhita tuvuga ngo wow, hari abantu badukurikira, hari abantu bakunda ibyo dukora. Soro biduteza imbaraga bigatuma turushaho gukora cyane. Bye bye.